baravuga ati nimugerageze namwe muzamuke. Ariko uyu munsi icyo tubona, bamwe bashyize imbere amafaranga n'ubucuruzi, bashyira hasi ubuzima bw'abantu n'igihugu. Turashira imbere nari kuvuga ko abantu batemerewe kunywa ariko bamwe ibintu natwe twizeye ko bifite ubwo buziranenge. Ubwo n'umuvugizi wa polisi araza kunyunganiraho, ariko byari ngombwa ko natwe tugira icyo tubivugaho. Murakoze. Dutangire dutekereza uburyo bushya, hatekerezwa uburyo bushya bazahabwa uburenganzira bwo gutangira noneho batugaragariza ko bazatubera inyangamugayo zihagije, zizakunda amafaranga ariko zigakunda n'abo zigiye kugaburira abazababera abakiriya. Ni amakuru abanyenganda batandukanye bakora inzoga zikorwa muri jini bakiriye mu buryo butandukanye, ariko ni icyemezo kandi cyanafashwe na leta mu rwego rwo gusigasira ubuzima bw'abaturage, nk'uko byagiye bigaragara ko inzoga nk'izi ngizi zigira ingaruka ku buzima bw'abaturage. Hari imibare Minisiteri y'Ubuzima yagiye igaragaza ko hari abana bakiri bato, abajene, urubyiruko ruri kuri diyareze kubera gukoresha cyane inzoga za jini, ubwo abenshi bazizi nk'ibyuma. Rero ni amakuru kandi atakiriwe neza n'abantu batandukanye, ari abazikoresha ndetse n'abanyenganda, ariko ni n'umuti usharira bagomba kwakira kuko ni icyemezo kiba cyafashwe kugira ngo habungabungwe ubuzima bw'abaturage. Mu banyenganda batumijwe n'urwego PSF kugira ngo basobanurirwe iby'iki cyemezo harimo umuyobozi w'uruganda Ingufu Jini rukorera mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda, hakaza n'abari bahagarariye NBG Norbert Business Group Limited, umuyobozi wa Esperanza, akaza kandi n'umuyobozi w'uruganda Kasese rukorera mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gahanga. Aba bose bari bitabye kugira ngo bumve iby'iki cyemezo, nubwo wabonaga ko bose batabyakiriye neza, ariko ni umuti ushaririye nk'uko nabivuze ugomba kunyobwa. Kuri no mugoroba w'itariki ya mbere Kanama 2026 nibwo abahagarariye inganda cyangwa se ba nyirazo n'ababahagarariye batumijwe n'urwego rw'abikorera mu Rwanda PSF kugira ngo bamenyeshwe icyo cyemezo, nubwo wabonaga muri bo batishimiye iki cyemezo cyangwa se ukabona bakonje cyane. Ni icyemezo gishaririye cyuko babujijwe kongera gutumiza jini yakoreshwaga mu gukora ibi byuma, cyangwa se biterwa nuko uri ruganda rwagiye rwita izina buri kinyobwa rukora, ariko mu busanzwe izi nganda zatumizaga hanze icyo bita spirit kugira ngo hakorwemo aya majini, none bakaba bahagaritswe. Ganiro bagiranye n'itangazamakuru gifungura ku mugaragaro imurika bikorwa riri kubera muri Expo Igikondo, nabo bagarutse kuri iki cyemezo bagaragaza ko byari ngombwa ko iki cyemezo gifatwa kugira ngo ubuzima bw'abaturage bubungwabungwe, ariko kandi banagira inama abacuruzi n'abakora izi nzoga ko bakwiye kujya bagira n'umutima wa kimuntu, bagakora ibintu bashaka amafaranga ariko banasigasira ubuzima bw'abaturage. Polisi ariko inihanangiriza ko itazakomeza kurebera abantu bakora ibyo bintu, ko nayo igiye gukaza ingamba kugira ngo bihashywe, ari nako inzoga zose z'inkorano polisi yazihagurukiye by'umwihariko mu mbwirwaruhame zitandukanye zagiye zitangwa n'aba bayobozi. Umwanya ni uwanyu, mukurikire ikiganiro ariko munatange komenti, ese koko byari bikwiriye? Ese mubona hakorwa iki kugira ngo ubuzima bw'abaturage bugende neza? Mutange komenti. Iki kibazo gihari kijyanye n'ubuziranenge bw'ibicuruzwa cyane cyane ibinyobwa, hano ni nk'uburyo tuba tubonye wenda kugira ngo natwe dutange icyo dutekereza kuri iki kibazo. Twebwe nk'abacuruzi turabanza tukumva bafunze inganda, washoyemo arahomba, kandi nibyo koko.
procedure kugira ngo tuzagere igihe rwa ruganda ruzongera gukora, wa mushoramari twashakaga kuzamura azaba yaramaze kugwa kandi haba imbaraga nyinshi zo kumuzamura. Nibyo, ariko nanone twe kuba abacuruzi cyane, duhuze icyo utakaza, ubuzima bw'umuntu n'inyungu mu mafaranga. Twe nk'ababikora, abacuruzi, private sector, nitwe turimo babanyenganda bakora inzoga zitari zo bakora zifite, tubanze twemeranye ko cya kindi ari ikibazo, kandi ni ikibazo koko. Hari abantu bapfa, murababona, hari n'ibintu bigaragara n'abasoma amakuru no ku mbuga mu karere kanaka ngo hapfuye umuntu, ngo hahumye abantu, kandi ugasanga koko bifitanye isano n'izo nzoga. Rero nagira ngo twebwe ubwacu nk'ababikora tubanze twumva ikibazo, nitumara kumva ikibazo dufatanye ndetse n'inzego za polisi cyangwa n'izindi nzego, habeho ikintu sinzi ukuntu nakivuga mu Kinyarwanda, kimeze nka autoregulation. Twebwe tubanze tubone koko ikibazo, noneho tunafatanye, tunishakire n'uburyo dufatanije n'inzego twagikemura bitanatindije abantu ngo bifate igihe kirekire. Dufite amahuriro y'ubucuruzi, dufite amashyirahamwe y'ubucuruzi, hari n'amashyirahamwe ndetse y'aba bandi bakora uwo mwuga. Rero ku bufatanye bwacu nka PSF nabo twegerane, tubanze tubyumve, nitumara kubyumva dukorane n'ubuyobozi nabo, ibyo ari byo byose ntabwo bafunga. Ibi za nyungu tubura n'igihugu kirazibura. Kagewe basubize nk'umupolisi, dushinzwe umutekano w'abantu n'ibyabo, ndetse tunareba n'umutekano we bajya mu ibyo barya. Ibihe turimo, si n'ibihe turimo, igihe cyose iyo ducunze umutekano, ducunga umutekano w'umucuruzi, w'umushoramari n'imari ze, ariko ducunga n'umutekano w'abakonsomateri, abarya ibyo abantu batanze. Mu bihe nk'ibi rero, ubabaye cyane tumutabara cyane. Mu bihe turimo abakonsomateri uyu munsi tuvuga barababaye, tugomba gukora uko dushoboye tukabarinda none n'igihe kizaza. Reka mbahe imibare mito ya Minisante. Mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa gatandatu ejo bundi hamaze gupfa abantu 50. Iyo urebye ni mu gihugu hose, Nyagatare barapfuye, Ngoma barapfuye, Rwamagana barapfuye, Bugesera barapfuye, Gisagara barapfuye, Nyamagabe barapfuye, Nyabihu barapfuye. Ibi mbabwira si ukubihimba, itangazamakuru murarikurikira. Niba mukurikira itangazamakuru ryacu rya buri munsi, abantu bavuga basore banywa ibiyoga, bakarwana, bagakubita, bakica, bagatema, murabikurikira. Bimwe bakavuga ati polisi nimutabare, nimba byabananiye duhamagara ingabo zibyikorere. Ibyo byose murabyumva. Muri ibihe turimo rero, nyuma y'iyo mibare, iyo turebye ba bandi bacuruza ibiribwa n'ibinyobwa bafite amahirwe yo gukosora bigatunganywa neza bikaribwa, bazahabwa amahirwe. Ahatari amahirwe yo gukosora, bizahagarikwa, bifungwe, dutangire dutekereze uburyo bushya, hatekerezwa uburyo bushya, bazahabwa uburenganzira bwo gutangira noneho batugaragariza ko bazatubera inyangamugayo zihagije, zizakunda amafaranga, ariko zigakunda n'abo zigiye kugaburira, abazababera abakiriya. Kubakunda ni uko ibyo bariye bitabagiraho ingaruka. Umucuruzi mwiza ntekereza ko yakaba yatekereza ku buzima bw'umukasitama we, ko mubera umukasitama w'igihe kirekire, atari ugiye kukonsoma akaguduka agasigara n'undi w'ikisenzegeri. Nkeka ko iyo niyo myumvire tugomba kugira abanyarwanda. Leta biciye muri Minicom yakoze ibishoboka byose
iha uburenganzira abanyarwanda bashobore gushora ngo batangize inganda ibicuruzwa, baravuga ati nimugerageze namwe muzamuke. Ariko uyu munsi icyo tubona, bamwe bashyize imbere amafaranga n'ubucuruzi, bashyira hasi ubuzima bw'abantu n'igihugu. Aho rero ntabwo twaba turi muri iyi myambaro leta yaduhaye n'iri darapo turyambaye ngo twicare duhumirize amaso abantu bapfe ngo kuko dushaka kurengera abantu bamwe bariho bakorera amafaranga. Oya, Banyarwanda, ujya gusimbuka arabanza agasubira inyuma. Mureke tubanze twisubireho, dusubire inyuma, dutekereze ni gute ibyo ducuruza, byaba ari ibicuruzwa n'umunyarwanda, byaba ari iby'uruganda rw'umunyarwanda, byaba ari inde, bibanza bikuzuza ibisabwa kugira ngo ubirye. Nababwiye imibare y'abamaze gupfa 50, nari nibagiye kubabwira, hahumye abantu 100. Dufite abantu ngira ngo bageze 20 b'abana bato bari kuri diareze uyu munsi kubera ibyuma. Impyiko zara ibyuma nivuga nizanzwe zirimo cya kintu bahagaritse uyu munsi babyita efano nyinshi ku buryo impyiko zitagikora. Umwana muto ubundi bwaba ari ubwari bw'abantu b'abasaza bananiwe. Noneho niba uyu munsi hari uwapfuye kubera kubinywa hakagira uhuma, ni bangahe basigaye barwaye imyijima uyu munsi bariho bivuza, wenda bazapfa ejo n'ejo bundi bapfa gahoro kuko twicara duhumba amaso? Oya, ibyo mbabwira biri muri ibinyobwa bya kinyarwanda, ari byo Edouard wazanye ikibazo yavuze, byitwa ibigage, inzagwa, imisururu n'ibiki. Ubikora mu buryo bw'umwanda turabifunga, yewe turanabimena. Hari amabwiriza Minaroke yatanzwe ya procedure y'uburyo bigomba gutunganywa. Byumvikane ko nta waciye ikigage, nta waciye urwagwa, nta waciye amasaka cyangwa n'ibindi, ahubwo hashyizweho uburyo ababitunganya babitunganya ku buryo n'ibiribwa n'ibinyobwa bitagira ingaruka ku bantu. Wenda tubashimire ko muduhaye amahirwe ya platform yo kuvuga ibi ngibi, sinzi ko byabiteganyijwe, ariko twagira ngo tubisobanure byumvikane. Ikituraje inshinga ni ubuzima bw'abanyarwanda bw'imbere n'inyuma. Rero abantu bazatwihanganira, hari ibyemezo bikomeye bigiye gufatwa, byanatangiye gufatwa kubera inyungu z'ubuzima n'umutekano w'abanyarwanda. Ahubwo tubasabe tubigendanemo, tutangiye kurwanya ba rusahura mu nduru bagiye kujya bakora bihishe mu myobo n'abandi. Naho ubundi urugendo rwatangiye, ntabwo ari polisi gusa, siribu gusa, Seminicom gusa, CPSF gusa, tubirimo na Minisante mbabwira nejo twari kumwe mu nama, Minaroke barimo n'inzego zitandukanye. Ariko ntibizasiga accountability no kuri twebwe tubirebera cyangwa tukabyirengagiza. Ibyo nabyo birahari. Ntimujye ngo turareba uruhande rumwe, turare n'uruhande rwacu twebwe. Twakoze iki? Kuki twabiretse? Buri muntu azabazwa ibiki.